Ariko noneho ni ngombwa mubwire noneho aho ngiye, noneho aho ngiye kujya njya hose, njye nkubwira ngo ngiye aha, ngiye aha, ngiye aha. Bari kugenda ureba kugira batakugonga. None se wari wigeze umbwira yuko hari ahari gahunda ufite, hari ahantu ugiye kujya, byo kumbwira ngo ugiye guhara? Wigeze ubimbwira? Wankingurira, mushenzi we? Mba navuze ngo ntakaryame ntaraza, ariko ntaba yumva, ariko arambona. Ariko kumbwira ngo nindeke kugenda, hari icyawe njyanye? Umwana wawe ntari hariya mu cyumba, ntaryamye, ntasinziriye? Sida kuba uvuga nabi, ubona hari ikibazo kiba kirimo? Navuze ngo mutumuke mugende, ntabwo muri kubyumva ikindi kuvuga se? Ariko ibyo nicyo byabaye aha ngaha. Ese uraho? Uraho ne? Yego. Ni amakuru yanyu? Ni meza. Ko numva muri gutongana, byagenze bite? Nari ndi kubasuhuza, ndi kubabaza amakuru yabo, nta kibazo. Kandi abashyitsi batugendeye, kitabaye karibu, ni karibu, ni karibu. Sare. Amakuru yanyu? Amakuru yanjye ni meza, gahoro. Ayanyu se? Sha, natwe amakuru yacu ni meza, Kalisa. None se mwari mumeze neza namwe? Natwe turaho. Sorry gato, bajya kwakira, bakiriza iki? Sha, nta kibazo kutwakira, n'ubundi tumeze neza, nta kibazo. Mushatse mwaba mubiretse pe. Okay, ko nta kintu mushaka, nta kibazo. Nigeze ngo tutekere ngo tubakire, ariko ntakundi. Ese kare tuvuge ibintu tubisubire, ko umuntu utishimye, Ufite ikihe kibazo? Umugabo wanjye ameze neza, nta kibazo, ahubwo kubera akazi kenshi aba ananiwe, urumva niyo mpamvu abona ko ararushye cyane. Namwe muramubona nyine, nubwo mubaje nyine twari tugiye, yaragiye kuruhuka nyine, uko ntakundi. Sha pe, biragaragara ku maso ko unaniwe cyane. Aha banza bisigaye bikaze. Ariko sha, ubundi muravuga iby'uru rugo wagira ngo mwebwe murabizi ko muri abana, ariko nubundi rega n'iby'akazi kaha hanze nawe murabizi, iyo umuntu yirirwa yirukanka ashaka imibereho niko biba bigenda. Mwaje numva muziranye na Kalisa, ariko njyewe ntabwo nabamenye. Mwanyibwira nkabamenya ko mwaturutse, mwitwa bande, muragenzwa n'iki? Njyewe ntabwo mubashije kumenya, mwanyibwira. Banyita Gasake, nitwa Gasake, ndi inshuti ya Kalisa, ndi kumwe na chéri wanjye, nta birenze. Okay, ni byiza, twishimiye kumenya, ni byiza ko umuperezida. Hanyuma se ushinzwe kumutwereka nka fiancé, uje kudusaba bisanzwe, mwari muje hano mu ruhe rwego? Sha nyine, ntabwo twari tuje kubiyereka, twari tuje kubasura bisanzwe nyine, kubera ko umugabo wawe ari inshuti ya chéri wanjye. Sha, twari tuje nyine kubasura bisanzwe pe, ni uko mwebwe mutari mutuzi. Chéri, bariya rero ni inshuti zanjye, batuye hariya hepfo, ni abaturanyi. Kugira ngo mbakwereke rero, bariya ni abana beza, ntabwo wabanganya n'abandi bantu bari hano hanze. Niyo mpamvu se baza batamvugishije ngo bahamagare, bamubwire yuko bari buze. Njyewe njya hamaze no kundambira, ntumbwira ngo hari abashyitsi bagiye kuza, ntumbwira ngo ni abaha n'aha, ntumbwira ngo ni iki. Oya rega, mwibwira ikibazo, ubundi twari tugiye kugenda. Mwakoze kutwakira, nta kibazo. Ubu ngubu noneho twagenda, turabona amasaha ari gukura. Mwakoze. Okay, nta kibazo, nabaherekeza rwose, nkabageza hariya hanze mugataha, kandi mwakoze. Yego, namwe mwakoze. Oya, wowe umuhungu wawe, reka mbaherekeze, tugenda. Guma aho ngaho, genda urebe umwana ko yakangutse, genda ugende mbaherekeze. Rwose warya nabi sinkubeshye. Gute se mani, gute? Kiriya cyana sinkubeshye. Reka. Ntabwo nagikunze ngewe. Mfitiye icyana yaba we uzi ukuntu kimeze, icyakubwira umubonye nawe ubwawe wajya ugira gutya amaso. Ariko sha uriyemera Jo. Ntabwo ari ukwiyemera bose, nuko rero akakubwira uhemba neza, nanjye ngomba kukwereka umwana mwiza. None se mani Jo, reka nkubaze, nk'ubu ngubu nzanye icyana hano cyuma nyine gikeye tu. Ha? Wahita wemera se? Ego, ni ukwemera nka vivura ati bose kabisa ry'icyana we. Sha, nicyo nkwemera tu, nicyo nkwemera kabisa. Nanjye nkavuga ati bose kabisa atamira icyana cyiza, njye nanagenda Reka njye nanireba. mwana ntabwo nisondeka usibye bimwe byawe tu. Ariko ngufitiye icyana. Mbega icyana, mbega icyana. Reka reka. Naho azajya avuga ngo Zaza hano ndebe. Ni ukumuhamagara akaza ukirebera gusa, uwo mwana arateye size yose. Reka njye. Mana yanjye. Ariko sha uriyemera Jo, sigaho sigaho mani, wowe uriyemera tu. Oya. Ndakuzi ni bimwe byawe. Icyo cyana ni cyiza fo, wumve ngo fo. Nabonye abana ariko nanjye nuko nduta ubundi mba naramwemera. Ariko sha uzaze, uzazane turebe, uzazane turebe. Ariko bose reka nkubwire, kiriya cyana njye ntabwo nagikunze wigeze kuzana. Kandi Jo, umva, ni bimwe byawe, ni bimwe byawe. Bose njye reka nkubwire, uriya mwana ntabwo ari mwiza, jya ureba abana urya beza. Umva kandi Jo, bite, narakubwiye mwana ntukivange mu bintu byanjye. Njyaho kugira ngo ntuke oya. Ati genda oshe, genda genda genda, ubwo ni bimwe byawe mwana oshe. Ariko mana yanjye koko we, mpata ibirayi mfite umugore koko, ubu ngiye kujya mu gikoni ngo yagiye hose, yagiye he ko nta kazi agira? Ntabwo cyambwira ahantu aba agiye, twazarwana. Twarwana pe. Nzateka uri imyenda y'umwana, noza amasahani, kuko nzabivamo nashatse umugore. Turere Karini, naragenze ndabona noneho sigaye woza n'amasahani. Salama salama. Iyo kuva ryari se woza amasahani? Ntabwo wizi wowe, ibyo b'iki gihe bisigaye bingoye. Ubu ngubu akazi kose ko mu rugo nsigaye nzi kugakora. Siko n'umwana uzamuheka? Umwana gusa se? Ndafura imyenda, ndateka, nkakoropa, wa mugore wanjye sinzi ahantu aba yagiye, azinduka agenda, niba biriya akazi simbizi. Dore njya mucaho hano ku dusantere tambagira umuhanda, nabo ni uku bimeze, ngeze naho uza amasahani. Ikibazo nyakubahwa. Ntabwo byoroshye. Ataza agasanga ntarayarangiza, ntanateka yampitana. Ntabwo umunsi nanyica nanyica, ariko uko byose bizanyura mu nzira nziza bigashoboka, nta kidashoboka. None se uragenzwa n'iki wa muvandimwe? Nanyuze hano ngo narinze kureba uwo warushye hano. Ku gasantere nta muntu birirwa bavuga Kalisa, Kalisa, Kalisa yabaye inganzwa mu rugo, inkuru yabaye kimomo. Sha, b'iki gihe nyine ni uku bisigaye bimeze mwana, byaranyobeye ngewe by'iki gihe. Emera ube inganzwa nyine nakunda abadamu b'iki gihe, ariko narakubwiraga umbwira ngo ngiye gushaka umugore, ngo ngiye gushaka umugore, kare emera ubyakire nyine, byaje urabyakira. None se nanjye ko rwose namwe twahuye tukaganira nkumva ari umudamu mwiza, avuga ngo uyu nguyu yaba umutima w'urugo, nanjye ni uko yahindutse nyine, ntabwo mbizi. Naho rero uremera kwiga kubana nawe, kuko nyine ubwo nta kundi wabigenza, gusa uzamwicaze muganire. Ese ujya ubikora? Ujya umwicaza mukaganira ku bibazo mufitanye mu rugo? Yankundiye se wa muntu, ndamubwira ngo twigire tuganire, nakubona nkabona ntesenire, nkabona anjugunye nka hariya akiruka, ntituganire. Ahubwo n'umuhura uzamugira inama, wowe wamubwira uti bimeze bite, ibyo numva mu rugo iwawe. Oya kare, cyangwa wasanga uzana bwa butesi bwawe, ukuntu wari umeze woroshya ibintu, Kubaka urugo biragora, ugomba gushikama, urumva umugore ukamubwira ikintu. Ko ntakumva ntagize, ndamubwira nti umugore mwiza, icara aha ngaha umfashe urugo, umugore akananira ati ndagiye, akaziruka mu gitondo, muriya nk'ubu ngubu ntaragera aha ngaha. Oya, ugomba kumwicaza ahantu hamwe mukaganira, ukadutumira nk'inshuti zawe twiganye, tukaganira ikibazo cyanyu muri uru rugo kigakemuka. Mumaze kuba iciro ry'imigani muri iyi sibo y'aha ngaha. Cyakoze kuro uri umujyanama mwiza, twarabaye, uri inshuti yanjye, inama ungiriye niyo, ibyo bintu umbwiye ni iby'ukuri rwose. Nzamubwira, nananira nzaguhamagara uze utwumve, kuko nawe uri inshuti nziza. Aha nta kibazo rwose kare, ngiye niteguye kugutega amatwi, urumva nkabafasha muri icyo kibazo. Sawa rero, nari ngiye hano imbere gatonya za Kinyinya, ubwo wenda tuzasubira anytime. Sawa, turi kumwe. Nare urakoze kandi muvandi. Hello, Nyiramatayi. Umeze neza se? Sha cyagiye nkubona numvishe ngukunze kabisa. Huh? Ya ntari bitu wakaza ahubwo tukabyumvikanaho, buriya hari icyo se bitwaye? Ya. Sha ntari kabisa tu. Ah. N'ubu niriwe mu rugo njyenyine, nta kuntu wakaza kunsura. Ya. Ntari bitu, ntari bi. Oya ariko. Oya wibigira intambara, ntari bi kabisa. Ah. Erega uri mwiza mwa, ntawe utagukunda, nabonye uri umukobwa mwiza byataye. Oya. Oya nta kibazo ariko, nta kibazo tu. Koko se ndi mwiza? Kubera ko utagiye mu kazi? Nibutse ko uyu munsi ari weekend wa mugani. Hari iki ngo nze? Ntangiye nkunda mu mata special nikundira gusa. Okay, ubwo ubibona ntegeye moto noneho reka nze ndaje mu kanya. Sawa urakoze nanjye. Sha sawa ntari niba washaka rega n'inkoko n'imbata byose, ko nta cyabuze kwa Peter se. Nta bibaga kabisa. Sawa urakoze sheri, sawa bye, bizu mwe. Sawa. Dore wa mugore wananiye umugabo wiwe. Ese burya n'uriya? Shamana yanjye, nanjye narabyumvishe, uriya mugore ngo yarananiye wa mugabo Kalisa byadanje. Uzi ko koko ngo uriya ngo agenda, ngo abagabo bose bamurangariye, ngo ni amataye, ni amataye, ngo iki, yarangiza agaca inyuma umugabo we. Ah, nabonye atoroshye uriya mugore rwose, nabonye atoroshye. Umva, nanjye narabibonye mwana, nanjye narabibonye. Ese ubundi bagiye bimerera nkatwe, twebwe tuba dukundanye? Ibyo byose se? Ariko reka nkubwire sha, uriya mugabo yaragowe pe. Uriya mugore shanga agira amahane, buriya we ntabyo uzi. Uriya mugore ngagira amahane, aranamukubita, akamwogesha ibyombo. Umva, nanjye narabyumvise. Reka reka. Ngo iki? Cyangwa uzi ko Umugore ko ndimo yaba ndakubeshya? atoroshye niba ari aho ngaho. Nta makuru wowe ufite. Buriya uri kumubona agenda azunguza ariya mataye, ukagira ngo ni umuntu. Umva, yirirwa aca inyuma umugabo we, ndamuzi. Cyokoze ngewe cyo uko nabyumva, reka tuzagire umunsi umwe tugende tujye gusura uriya muryango, turebe uburyo ubayeho. Ako kantu rata, nanjye niko mbyumva, tukagenda tukanareba nimba ibyo bintu bavuga ari ukuri. Hoya rwose tuzagenda, niko. Kuko hari igihe abantu baba banatubeshya, ari amabwire y'abantu atari kubayeho, wenda twebwe tukaba dukubitanye nawe mu nzira, ariko tutazi ko mu rugo babayeho. Oya, ariko rega biba binagaragara nawe, chéri wanjye, ubuse ntabwo uba ubibona ukuntu aba agenda? Ako se umuntu uzafata umuntu mu kwigira mu muhanda, ujye guhita umushinze icyaha kandi utamufashe? Okay, Ni ntacyo. ibintu utanabizi. Tuzagende tumurebe, tuzagende turebe ukuntu yitwara. Icyo nzi cyo uzabyibonera. Reka tuzajyeyo, kuko n'ubundi Kalisa ni inshuti yanjye, twabanye igihe kinini. Tuzajyeyo turebe uburyo babayeho, nta kundi. Sha, ahubwo ako kantu reka Ahubwo tunigendere. twigendere. Rwose njye reka nkubwire, uba ushaka gusenyera urugo rw'abandi kubera iki? Umva kandi, njye ako Joe nakuzanye hano ngo bigende bite? Ako boss, njye mba nkubwira ibintu byumvikana, nuko uba ushaka kwigira ufite amafaranga. Ndabizi ko umpemba, ariko njye reka nkubwire, niba udashaka gusenya urugo rw'abandi, nyumvira, nyumvira. Reka, ntabwo nakuzanye hano ngo ujye ucungira umuntu wese ucuruza umunwa bigeze aho ngaho. Ntukanyinjirire, nakuzanye hano nk'umukozi, urumva? Njye reka nkubwire. Joe, turi kumvikana? Ndi kukumva, boss. Nakuzanye hano ngo ujye uncungira ibintu bya hano byose, ntabwo nakuzanye ngo ugire mu buzima. Ngenda. Sibyo? Ko. Turi kumvikana? Nguteze amatwi rwose. Oya, ibyo bintu byawe ntabwo mbishaka. Umva. Urabizi. Nkubwire, mva nkubwire, boss, uriya ni umugore w'abandi, uriya ni umugore Ariko w'abandi. ibyo ntabwo bikureba. Nakubwiye Ibyo yuko si mfite birakureba. abana beza. Reka, Nuko reka, utari reka, ibyo ntabwo kunyumva. bikureba. Nuko utari kunyumva. Ntukanyinjirire mu buzima, sibyo? Turi Kuri boss. kumvikana? Kuri boss ndatuza, ariko umenye yuko biriya bintu atari byo. Ndavuze ngo ujye uceceka, ntukanyinjirire mu Aha. buzima, sibyo? Reka nkwihorere, reka nkwihorere. Okay. Reka nkwihorere rwose, njyewe ubwo simbizi. Menye yuko biriya bintu atari byo. Oya, oya, ntugakabye. Taratanze umukobwa mwiza, umeze neza ariko. Ibyo njya mvuga. Bimeze bite se cyane? Ibyo nibyo njya mvuga. Ibyo bintu ntabwo mbishaka. Njyewe nibyo mba ndi kuvuga. Ariko se biti byawe?